by'uvuga ati ndimo rape ntibyagenze neza umunsi wenda habaye ikintu runaka nko kutubwiye ibya ibyiza cyangwa kumbura ibihe bitagenze neza nibihe ibihe bitagenze neza no munsi wansezerera nicyo kintu kibi na bibi nyine nahuye nabyo muri APR ibindi wabimenyeshejwe gute byari bigoye nta n'umuntu yigeze abimenyesha bimenyeshejwe na Imran kuri telefone yaramamagaye ubwo nawe wari muri ya group y'abantu basezerera ari benshi nari nimo bakimenye bamigi mwavuye mu myitozo ishoronge cyo gihe nago nigeze nkora imyitozo aha nari mfite gahunda nari nagiyemo nasabye uburenganzira barabuma umutoza abayobozi ariko icyo gihe ikintu cyanambabaje ngo uwo munsi tize za nyuma zari zikomeye murane ndibuka ari interview igeze atanga aravuga ngo uwo munsi yatsinze igitego kitabaho Ivara mubwira ati bro wowe wabimenyeye hehe rero ngiye nari ngiye gukora ikizamini cyo gutwara yego de conduit ba nabibwiye n'umuntu wari ugiye kunkoresha numva amazina yacu ayibye umuntu abatakuza ariko yumvise izina haranarize yego aza kumbwira uri nimero kangahe abone izina narizi arambwira ati se usoro urashobora gutsindira ibi bintu urimo arambwira ati se why not kunuko ngo bagusezereye ugahubwo ngo ugire uhande njye kuruhuka ngiye nkwaya amahirwe uraza mu banyu mumaze kwikosa urumva yaramfashije anangira n'inama abone ko ari bwo buzima bwanjye niyanze ku yanze ku mbega kuguca intege beko santire yumve ko iby'umupira biramutse byanze ibyo ngiyemo ari bwo buzima bwanjye niyabimbwiye kugira nyereke ko azi iby'umupira se ndagenda nicara iruhande ndaruhuka ndabako nini nduhuka nkakomeza kwakira amakoro naba bibi njye gukora ariko mbere yo gukora nahamagaye nabanje guhamagara abayobozi bari babishinzwe nibanyitaba mpamagara Imran arambwira ati bro bimeze gutya nangutya mpamagara muhagire arabimbwira nabandi ibyo bari muhagire ntago jya kubeshya ariko nka Imran kuko hari igihe abatera blague bakimenye kabati ni blague ariko nagiye gukora ngira amahirwe birana passinga neza kabati bibaho kuko njye nari naranabyakiriye ko bizambaho n'ubundi cyangwa se njye nkabisaba hanyuma rero Rayon Sport yakwegereye ite kugira ngo uyemerere nta yindi ekipe yari hari icyo gihe ikipe hari nka ekipe nk'eshatu hari ekipe eshatu uwo munsi ntibakimbwira ngo jya kuruhuka nahamagawe n'ama ekipe atatu buriya hari igihe kuba naravuye muri polisi nkina nkajya muri APR wenda ntibigende neza si ukuvuga ngo nari umuswa hari igihe umutoza abazi icyo wafasha ekipa atoza akahita kurwanira no kuba kurwaniye si ukuvuga ngo niwe mukinnyi mwiza mu bo bari barekuye nuko yabonaga wenda nka karite yamfata vuba zari ekipe zigera nko muri eshatu guhitamo Rayon Sport ntabwo byakugoye guhitamo Rayon ntabwo byangoye ariko bwa mbere njya gusinya yoye nyisinya nyine ntabwo nabyakiriye ko nabaye umukinnyi wa Rayon Sport kubera kuko nyisinya nari mfite inshuti nyinshi zikajya zimbwira ngo bro nujya muri Reyo uzareba ngo tuzagukorera agakoryo yego mu by'ukuri mbone n'umwanya mbashimire buriya ndi mubona tujya batapfaga gutanga nimero zanjye ariko umunsi nsinya nakiri ibihumbi bigera muri 370 n'ubu mesaje ndayibitse yiyongera kuri rekiritema bari baguhaye rekiritema nkabona ka mesaje pa mesaje pa wayabonye ntamuzi uwo muntu urumva iyo yari motivasiyo uranagiye muri Rayon mfite concentration iteye ubwo muri Rayon Sport ugezemo ubuzima navuga ngo butangira kuba bwiza naho ariko iyo mvuze ubuzima bwo nubwo mu kibuga ko turuganiye nk'umukinnyi mira ni iki cyakoroheye ugeze muri Rayon Sport muri Rayon Sport ikintu cya mbere cyanyoroheye hariya ukora ibyo ushaka warara hanze warara ariko nujya mu kibuga n'umutima uvemo uhereza abafana ibyishimo yego niko muri Rayon Sport bimeze aha icyakugoye ni iki ikintu cyangoye ni ubwa mbere kubanza kwiyumvisha ko maze kuba umureyo ku mutima no ku mubiri ya icyo cyabanje kungora kuko
numvaga ntarabyakira ibyatubayo ariko nimara kubyakira nibwo natanze n'umusaruro hanyuma ubwo dusa naho nari kugana naho mu kiciro kijyanye naho na current situation ubu ngubu mira n'umukino umeze ute ujye guhura na APR uri muri Rayon Sport nuvangura mukino n'ubu ngubu ari itangazamakuru nababwiye ibyambayeho nababwiye ati kuko twa tujye gukina ari match mikare twakinye yatumaga kugira abone ko ndi umukinnyi mwiza muri Zanaco babandi baraye badasinziriye nabatinge ibintu narabimenyera ari ibintu byambayeho mbasenze story kugira ati ngiye ari ikipe nakinagamo ndakumba ko santire nuko none bitotsi biranene mu byukuri na ni minota 14 niyo mpamvu ubu ngubu nta match n'ubu ngubu ya nerubwo urumva iyo match n'ubu ngubu iginza mu bitekerezo byanjye sometime iyo mbihaye umwanya ni match yambabaje kuko kuva navuka nibwo nabaye ko santire buraye ubaye ko santire ibuka wenda nkorogoye gato mbere y'iyo match nduba twanaganira bati ndashaka kwerekana yuko navuye muri APR yego ariko ubu ngubu n'undi umukinnyi ukomeye kandi ushoboye ya urumva ibyo byarabaye ariko ntago byigeze bimira kandi nari maze igihe nyina match nziza neza ariko na nyuma y'iriya match nti amahirwe nakomeje kuyagira ariko kubwa amahirwe abakunzi bari bamfite icyizere babona ko muri football bibaho urumva yeah. Nakaniye match kabisa ariko hari ukuntu kanira nibigufashe muri resulta watanga mira no mukino utegura gute wenda kuba kinyi bari muri Rayon Sport bari kuri APR umukino wa Rayon Sport uri muri APR utegura gute uri muri Rayon Sport umukino wa APR utegurwa gute nuva ngo waba uri muri Rayon waba uri muri APR concentration yabari zimwe yego buriya nubwo nkubwira ngo muri Rayon Sport ngo nta pressure harabantu nago babizi muri Rayon Sport ndakubwiza ukuri yukinye nabi ushobora no kuzamara n'umwaka utarasinzira ariko muri APR ushobora gukina nabi kamaro amezi atatu ariko muri Rayon Sport ahuciye muduka abari stress niyo mpamvu igihe cyose ukora ibyo ushaka ariko mu kibugo utangereze rita sinzi wenda nibwo uri buhoka tubwira umukino utegura gute wo nk'umukinnyi n'icyo ukora mbere nk'umunsi wenda tubwire nk'umunsi umwe mbere ya match mutarya muri lokari cyangwa se n'iminsi ibiri no kuvuga ngo ama ekipe yombi nayo akinyemo usanga uburyo bategura umukino byose bisa gusanga ubundi umukino uremezwa n'abantu b'impande yego noneho n'abakinnyi mukinana akaza akakubwira ati runaka uzi ukuntu muri ino minsi ameze neza asigaye akina gutya na gutya noneho wabyumva kagutera kuba konsantre uvuga ngo ni umukino ubona ukagira ngo n'ubwa mbere ugiye gutangira gukina umupira kumva nyine watekereza umutima ukagukubita ukabati iyi match izarangira n'uvuga ngo ni match ibikomeye nyine ku buryo ubumeze nk'umuntu kumwe aba ari match yawe ya mbere mu kiciro cya mbere ukuntu uba wumva umerewe ni nako biba bimeze mira muri Rayon Sport navuga ko ni ikipe ya gufunguriye imiryango yo kwerekeza hanze kujya muri Zanaco byaturutse kuki cya kujya muri Zambia ubundi no cyane kuvuga ngo ufashe indege ugiye gukina ikipe yo hanze byaje gute kugira ngo noneho tunakubone ari Zanaco wagiyemo no kuvuga ngo Rayon Sport ni ikipe ikomeye no hanze barayizi mu bihugu bigiye bitandukanye no kuvuga ngo nagiye muri Rayon bavuga ngo yukinye muri Rayon nyuma y'igihe runaka ujya hanze sinzi ukuntu nakinye sinago nibuka match neza nakinye nk'ebyiri cyangwa eshatu abantu bose babona bafite icyizere nabati kandebe niba nzajya hanze ndebe ibyo bavuga muri Rayon niba ari byo koko nihaciyemo match ikurikira nagiye kumva numva umuntu arambiye ngo ngo ariko hari ahantu wagize gutya bari kugira gutya bahati siko ntakumenya numva ari kuvuga icyongereza numva nyine ntangiye kugira confidence itangira kuzamuka arambwira ati twakubonye ekipe muri Casablanca iriya yasinye amasezerano na Rayon yego ndafati nunsi nabyakira ndafati ni bimwe by'ibihuha umuntu aragira ngo agutere courage ndakomeza ndakora
yo deal iza kubaho ariko deal umunsi wo kugenda hazi ndi deal noneho ya cash kuko hari abari bambiye bazajya bishira mu byiciro mu mezi atandatu none ngo ni kipe ima nkayo bari bashaka kuma ngo bishyura cash baguhera rimwe birushira na reyo nibwo nahise mfata umwanzuro njya muri Zambia ngezeyo ibyo twumvikanye ni babyubahiriza yari yihe yari napsa namanutse mu cyiciro cya kabiri kandi yari yarakinye mu matsinda kandi ngo yari ikipe bigaragara ko ifite amafaranga muri cyara gihugu cyo gihe kubivugwa nta nubwo ari bigaragara iri mu ma equipe atatu afite amafaranga aha muri napsa rero hanze iki muri napsa ikintu tutumvikanye neza ni ikijyanye n'amasezerano ibintu bikubiye muri umva ifite agent nago wakora amasezerano wenyine umu agent aragufasha wareba kontra icyo yagufasha yabonye kontra bamaye na kintu kirimo nyine cyamfavoriza nk'umu manager ukomeye arambwira ati hoya nusinye byihorere ni gutyo byagenze ujya muri zana nago nese njya muri zana ko direct nagiye muri Casablanca nigerayo namaze muri hotel nk'iminsi 3 cyangwa 4 tukiri bakiri gukora ama contract nibwo Zanaco yavuze ati kuko agent wanjye akorana n'ibyo bihugu avati umukinyi mu gihe bakiri gutinda muzanye burani biri mu bintu byatumye ngira n'ikibazo cy'ibyangombwa ya nibwo naje ariko nkaba narasohotse mfite ikibazo cya visa buranagarutse nsinya muri Zanaco bizanjye yari yararangiye binesha umutwe paka work permit kuyibona biragoye urumva umuntu visa yarangiye biba bigoye kugira ubone ubwene igihugu bakubaza se koko visa yarangiye n'usohoke yabona icyangombwa cyo gukorera mu gihugu ya ariko twabasobanuye ko twagiye Maroc Casablanca ariko ni twagezeho kwibeshya twabonye amatariki twarengejeho umunsi umwe vizirangira tutabizi nyine twagiye Casablanca tugarutse tugendera kuri ya visa nayo naziho n'ubundi yego niba kongera guteramo bati nibonye ngiye kubona work permit nta kibazo rero umunsi urenga visanjye yarangiye ubwo byakomeye nyine bimara amezi agera muri 5-6 ubwo mu kuva mu kwezi kwa 7 cyangwa se umwaka urarangiye 2020 nta ekipe ukiniye nguvuga ngo unasinya mu kwa mbere tariki hafi 20 naha mu hafi mu kwa kabiri none se icyo gihe utakinaga ngo utakinaga amarushanwa wakoraga iki nguvuga na gikorwa na kimwe cya ekipe nayo nemerewe nguvuga ngo hari nyine ni nk'iburayi nta mwitozo imyitozo urayikora ariko ubundi ntabwo yabyemewe nguvuga ngo iyo udafite work permits ntabwo nta kintu uba wemerewe kugaragara mu kijyanye na ekipe ntabwo biba byemewe none se mira ubwo buzima wabayemo gute urumva na Zanaco ni ikipe ikomeye ifite amafaranga kandi ubwo buzima nubwo nabubayemo nta kibazo cy'imibereho nari mfite guhembwa se kubaho nta kibazo ya wabaga he urumva iyo usinye biterwa n'amasezerano yawe bamaye ahantu ho kuba ya ni transport ni nta kibazo na kimwe nari mfite urebye hanyuma rero ni ibiki byakugoye muri Zambia mbere yuko cyangwa se igihe cyose warumazeyo ikintu cyangwa nyigerayo ni kirere n'igihe ari bukonje harakonja cyane yari n'ubushyuhe harashyuha cyane ikindi kintu ari nacyo cya mbere cyangwa cyane ni imyitozo bakora imyitozo ahandi uvuga ati ninde wanzanye hano kubota kuko niba twe ikipe ikomeye cyane ikora kabiri mu gitondo ugakora isaha imwe n'igice cya kabiri na nimugoro isaha imwe n'igice cya kabiri nibwo n'amasaha ni ku munsi twe duhera saa moya kugeza saa tatu saa tatu mugafata icyo kurya mugasubira aho muhera muri mu kwiruka ku musozi then ukava saa tatu mukaruhuka isaha imwe saa yine mukajya muri gym mukavamo saa saba mukarya mugasubira muri tize saa kumi n'imwe ibyo bikabaho iminsi yose y'icyumweru ni ukuvuga ngo bo babikora iminsi ine mu cyumweru haba hari match imeze ite mubikora inshuro enye mu cyumweru nibyo wakoze wumva biranze ni ukuvuga ngo ntabwo nanjye wandenganya kuko navuye inaha turi muri lockdown tumaze umwaka niba ntibeshye se nk'amezi nk'atanu n'atandatu wari wagiye mu kwa kangahe urumva
shampiyona yacu mu Rwanda bayihagaritse nko mu kwa gatano mu kwa kabiri ayime mu kwa gatatu tariki 14 ndumva urumva icyo gihe nari namaze n'igihe ntakina kubera ikibazo cy'imvune cya cheville urumva nge nari meruka gukina mu kwa mbere none ufata uwo muntu udakora imyitozo kwera ikibazo cy'imvune adakora n'uvango za individue ufate uhitume ufata twatangiye imyitozo mu kwa 10 uhitume ufata akora iminsi 3 niba atari ni nakoze muri reyo nyina na match imwe mikari ukahita ujya gukina muri zira ekipe kandi nagezeyo nsanga mara ukwezi ntakora amezi abiri nakora imyitozo nyiri muri ibyo bya gusinya rero ukahita ucira muri ekipe nkiriya Zanaco ni ikipe ikomeye hariya uhitumbwira nyine imyitozo ibigoye ariko amahirwe umutoza yarabimenye n'abayobozi ataba bati ku nkeneye imyitozo myinshi turi kumwe na Nizeyimana Mirafa umukinnyi wa Zanaco mu gihugu cya Zambia yanyuze hano mu makipe atandukanye Marine Etincelles Police APR FC na Rayon Sport